ukeneye ubaruta mu buzima bwawe bwa buri munsi, ukeneye ubaruta aho utuye, aho ukorera, aho wirirwa, aho urara, ubuzima bwawe ukeneye ubaruta. Mwiriwe neza, ndabasuhuje abizera bose bakizera Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo, abari ku mugabane wa Afurika, ku migabane itandukanye, Burayi, Aziya, ndetse abumva ururimi rw'ikinyarwanda n'abatarwumva, cyane cyane abiwacu mu gihugu cy'iwacu mu Rwanda, aho dukorera umurimo w'Imana. Ndabashuje mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Ngewe ubasuhuza mwumva kuri mikoro, mugiye kuganira ku ijambo ry'Imana. Nitwa Revera Pasiteri uhawe na Semayike. Ndi umugabo, ndubatse, mfite umudamu n'abana 8. Nyobora itorero ryitwa Eglise Beura Temple, rikorera mu Miduha aho bita Nyamirambo mu mujyi wa Kigali. Aho ngaho niho dukorera umurimo w'Imana. Ndagira ngo rero mbere yuko tuganira ibyanditswe byera yahumetswe n'Imana, nagira ngo tubanze dufatanye gusenga dushimira Imana yabarinze aho ngaho muri hose. Uko waba umeze kose, Imana yarakurinze, yabanye nawe. Kadusenge. Mana, mu izina rya Yesu Kristo, Imana ishobora byose, ireba mu itangira no mu iherezo, umenya ibihishwe, uri hejuru ya byose, tuguhaye icyubahiro, ni wowe ugikwiriye. Hanyuma wowe ushobora kugera ku barushe, abananiwe, buri muntu wese mu rwego ahagazemo akeneye kumva Imana, ntayumve gusa ahubwo akanabona n'imirimo yayo. Turasenze rero kugira ngo ushyigikire iri jambo risho kugira imbaraga zikiza kandi zihindura, kuko ari nacyo wadutumye ngo mugende mu mahanga yose muhindura abantu kuba abigishwa ba Yesu. Urakoze Yesu, ni mu izina rya Kristo dusenze twizeye, amen. Hanyuma rero abandeze amatwi mwese, ndagira ngo ijambo ry'Imana icyanditswe tujye kuganiraho gifite intego, gifite topiki, gifite umurongo ugira ngo ubaruta niwe ukeneye. Ubaruta, ubiruta, ibyo uhagazemo, ibyo uzahura nabyo, ibyo uzi, ibyo utazi, umukire, umukene, ukomeye n'uworoheje, hejuru y'umuntu wese afite umuruta. Ariko ndagira ngo ngiye nguhereze ubaruta bose cyangwa ubiruta byose. Uyu munsi nkuzaniye ubaruta. Kadusomye icyanditswe kiri mu butumwa bwiza bwanditswe na Luka, ibice 8, umurongo wa 26 turageza 30. Imana ihabwe icyubahiro. Nuko bafata hakurya mu gihugu cy'Abamagadalena giteganye n'i Galilaya, yomotse mu misozi umuntu utewe na dayimoni avuye mu mudugudu, ahura nawe uwo yari amaze iminsi
myinshi yambaye ubusa, nta nzu yabagamo, ahubwo yabaga mu mva. Abonye Yesu arataka amwikubita imbere, navuga ijwi rirenga ati, duhuriye he Yesu mwana w'Imana isumba byose? Ndakwinginze ntunyice urupfu n'agashinyaguro. Icyatumye abivuga atyo ni uko Yesu yari ategetse dayimoni kumuvamo. Dayimoni yajyaga amutera kenshi, nicyo gituma bamurindaga bamubohesheje iminyururu y'amaboko n'ingoyi y'amaguru, akabicagagura. Dayimoni akamwirukana mu bantu. Yesu aramubaza ati, witwa nde? Aramusubiza ati, Ingabo niryo zina ryanjye, kuko dayimoni bari bamurimo bari benshi. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Nta kindi ukeneye, ntukeneye amafaranga, ntabwo yaruta ibyo uri kunyuramo. Ntukeneye diplome, urayifite, ntabwo yaruta ibyo uri kunyuramo. Ntukeneye imodoka nziza, kuko urayifite, ntiyaruta ibyo uri guhura nabyo. Imana ihabwe icyubahiro. Ntukeneye kugura indege, wenda wowe urayifite, ariko ibyo uri guhura nabyo ntabwo iyo ndege ibiruta ngo izane amahoro mu buzima bwawe. Imana ihabwe icyubahiro. Ibyo uzahura nabyo ntabwo wigeze ubiteganyiriza. Nibura ngo nuhura nabyo uzahure nabyo biruta. Ariko uyu munsi Imana ihabwe icyubahiro, iyi tariki nkuzaniye ijambo riruta ibintu byose uzahura nabyo. Nkuzaniye ijambo riruta ibyo uhagazemo, ukeneye ubiruta. Wahuye n'abanyamaboko barakuzahaza. Iyo mvuze abanyamaboko ndavuga ikigeragezo cyawe uhagazemo, ndavuga intambara yawe. Ubaye uri umukire, umukire wese arwana intambara ku rwego ahagazeho, kandi akeneye umunyamaboko ubiruta muri izo ntambara ahagazeho, kuko amafaranga ararwana ariko ntaruta ibyo uri kurwana nabyo. Niyo mpamvu ukeneye undi muntu ubaruta. Umutwe w'icyanditswe nakubwiye ngo ukeneye ubaruta, ubiruta ibyo uhagazemo, ibyo ureba. Ukeneye umuntu ubiruta. Imana ihabwe icyubahiro. Ni Yesu Kristo ndashaka kumwinjiza mu buzima bwawe. Imana ihabwe icyubahiro. Ashobora aruta ibintu byose, ibyo uhagazemo n'ibyo uzahagararamo. Yesu abirusha ubushobozi, abirusha imbaraga. Imana ishimwe. Yesu ari hejuru y'ibyo urimo, ibyo uzahura nabyo, ibyo wanyuzemo, abirusha imbaraga. Ndagira ngo mvugane nawe unyumviriza. Ndagira ngo wakire Yesu niyamara kwinjira mu buzima bwawe. Arinjiramo afite imbaraga ziruta kanseri iri mu buzima bwawe. Ngisenga nonaha ndagira ngo nkwinjizemo Yesu. Ni Yesu yakugiramo. Arabaruta kanseri, arabaruta abaganga wahuye nabo, arabaruta buri kintu cyose wahuye nacyo cyajije umutima wawe. Yesu niyinjirara muri wowe arabiruta. Haleluya. Uwo wari warabuze, wabuze umuntu ubiruta. Uwo wari ukennye, ntabwo wari ukeneye amafaranga, wari ukeneye umuntu uruta amafaranga. Imana ihabwe icyubahiro. Ntabwo wari ukeneye imodoka, ukeneye umuntu uruta imodoka. Ntabwo ukeneye izahabu, kuko izahabu urazitunze, ukeneye umuntu uruta izahabu. Imana ihabwe icyubahiro. Ntabwo ukeneye kubaka etaje, oya, ukeneye umuntu uruta etaje. Ntabwo ukeneye ibintu by'agaciro, ukeneye umuntu uruta iby'agaciro byose bibaho. Ninde? Ni Yesu ubiruta. Imana ihabwe icyubahiro. Wowe unyumva, Imana ihabwe icyubahiro. Niba ufite Yesu ndashaka kumuhereza mu buzima bwawe, aruta ibintu byose, aruta
ibyo washaka byose, ibyo wifuza byose, we arabiruta. Kandi icyo dukeneye, ntabwo dukeneye gutunga, ntabwo dukeneye kubaka, dukeneye umuntu ubiruta byose. Nituba dufite ubiruta byose, Imana ihabwa icyubahiro, azadutegekera. Wabuze umuntu ugutegekera, wabuze umuntu umuyobozi, wabuze uyobora ibintu byawe neza, wabuze umuyobozi w'ubugingo bwawe, wabuze umuyobozi w'umutima wawe, wabuze umuyobozi w'ibyawe. None aha ndinjiza Yesu mu buzima bwawe. Yesu arabiruta. Ukubitanye na Yesu none aha, hari Yesu umanutse ku buzima bwawe, hari Yesu umanukiye mu rugo rwawe, hari Yesu umanukiye ku bana bawe, hari Yesu umanukiye mu kazi kawe. Yesu arabiruta, Yesu aramanutse. None aha ndagira ngo wakire imbaraga z'Imana zije, ngo wakire imbaraga z'Imana zimanukiye muri iri jambo. Yesu ngazamutse yari kumwe n'abigishwa, yomoka ari kugenda, ahura n'umuntu ukeneye Yesu. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Impamvu ya mbere uyu muntu yari akeneye Yesu, ntiyagiraga umunezero wo mu nzu. Ufite etaje ariko nta munezero uyifitiyemo. Ukeneye Yesu ubaruta. Ufite amafaranga ariko nta munezero uyafitiyemo. Ukeneye Yesu ubaruta. Ndavuga mu nzu ngiyo urimo cyangwa we ntayo ufite. Hari igihe utekereza ko abari mu nzu bafite amahoro, nayo. Hari igihe utekereza ko umuntu atuye muri etaje yaba afite amahoro, nayo. Uyu we ntiyabaga mu nzu. Ikibazo yari afite nticyamwemeraga kuba mu nzu. Wenda wowe ubaye mu nzu ariko wifitiyemo ibibazo byakurenze, ukeneye umuntu ubiruta. Wenda ufite amafaranga yuzuye konti ariko ntabwo urabona umuntu ubiruta, ubitegeka, umuyobozi wabyo mwiza, ubiyobora neza. Ukeneye Yesu mu buzima bwawe. Ukeneye Yesu nonaha, nonaha ndinjiza Yesu mu buzima bwawe ubaruta. Nawe akira Yesu, kingura urugi rw'umutima wawe, wakira Yesu ubaruta. Haleluya. Ndumva imbaraga z'Imana ziza ku buzima bwawe. Akira Yesu, akira icy'agaciro wari warabuze, akira Yesu wabuze, akira abiruta byose. Aruta ibyo uhagazemo, aruta ibyo uzahura nabyo utazi, aruta n'ibyo wahuye nabyo. Ngo yomotse Yesu aje kuri iyi televiziyo, aje guhura nawe. Yesu yomotse kuri iyi televiziyo, aje guhura nawe. Igitumye Yesu atumwijije hano, aduhagurukije, anyuze muri Pastor Mike, aje guhura nawe. Yesu ni muhura agenda n'amaguru, ni njyewe yohereje, ni njyewe atumye, ni njyewe ahumekeyemo amagambo y'ubuzima. Haleluya. Umviriza, Yesu aje guhura nawe, aho wicaye, aho uhagaze, aho ucuruza, aho kuri uwo mugabane uriho. Yesu aje guhura nawe. Ijambo avuga ngo ni Yesu ubaruta. Ukeneye ubaruta we, banyokorume, bamuyomba, abarozi bakuroga. Ukeneye Yesu ubaruta. Ukeneye Yesu uri hejuru y'abarangi, Yesu uri hejuru y'abapfumu, Yesu uri hejuru y'imbaraga z'ibigirwamana, Eliminate. Yesu arabaruta. Tawaza evo esi. Yesu aruta. Abarozi barimo gushikisha, Yesu arabaruta. Yesu aruta abaganga banyuze imbiri bavura kanseri yanga gukira, indwara yawe yanga gukira. Ndakuzeza Yesu, ndakwinjizamo Yesu ubaruta. Imana yawe tuwayo, umva wowe uvugana nawe. Neta Costa Force diga, ndumva imbaraga z'Imana ziza gukiza kanseri yawe. Ndumva imbaraga z'Imana ziza kukubohora ingoye. Ndumva imbaraga z'Imana zikwinjiza mu nzu. Ubundi mu nzu hasobanura iki? Iyo bavuze mu nzu bisobanura muri Kristo. Sitaje
si inyubako runaka. Ijambo ry'Imana iyo risobanuye inzu riba rivuga muri Kristo. Umuntu wese uri inyuma ya Kristo ahura n'imbaraga z'abadayimoni, igitero cy'ingabo, kandi icyo gitero cy'ingabo z'abadayimoni barozi iyo kije kumukubita kimwinjiza ahantu habi. Icyambere kimujyana mu irimbi, icyakabiri kimutandukanya n'abantu, icyakatatu kimutandukanya na famiye, icyakane kimuha igisuzuguro n'icyanji, abamurebye bose ntibamubona, icyakatanu bamushyiraho ingoyi. Ndala bista for stance. Ukeneye Yesu uza gucagagura ingoyi, ukeneye Yesu uza kuguhuza n'abantu, ukeneye Yesu uguha agaciro, ukeneye Yesu ugukura mu misozi, ukeneye Yesu ugukura mu rungabangabo, ukeneye Yesu ugukiza dayimoni. Ngiyo umuntu yagiraga dayimoni igihe yashakiraga cyose yamuturaga hasi. My God, dayimoni yawe igihe cyo isakiye igutura hasi muri business, igutura hasi mu byaha, igutura hasi. Yo, ndavugana na dayimoni. Nonaha hari imbaraga z'Imana, nonaha hari Yesu baruta, nonaha hari Yesu uruta ingabo z'abadayimoni ziri muri wowe, nonaha hari Yesu bitegeka, nonaha hari umuyobozi, nonaha hari Yesu uje ku buzima bwawe. Aleluya. Ndagira ngo mvugane nawe, ndagira ngo mvugane n'izina ryawe, ndagira ngo mvugane n'ubuzima bwawe. Ubuzima bwawe bufite ingoyi, bufite ibyakuboshe, bufite ibintu utuyemo nta mahoro, ariko ndagira ngo mvugane nawe. Yesu arabiruta. Imana ihabwe icyubahiro. Kamvuga ko ijambo ryavuze ngo ntibatumaga abadayimoni, ntibatumaga yambara. Reka nkubwire my friend, nubwo ugaragara nk'uwambaye ubusa, abantu iyo barebye amafaranga yabo babona bambaye, umva Yesu cyakubwira wambaye ubusa ko nta Yesu ufite. Ntabwo ufite Yesu uta amafaranga kandi arayaruta. Imana ishimwe. Ndagira ngo wumve Yesu, agaciro ka Yesu, wumve ndakuguhereza umuntu baruta, azaruta ibigeragezo uzanyuramo, aruta intambara zose uzarwana, izo warwanye zikagutsinda waraziruta, yazirwanye kera, ibyo winjiyemo bikagutsinda we azi kubitsinda, yabinyuzemo kera. Abo wahuye nabo ugasanga bakurusha amaboko, bakurusha amafaranga, bakurusha ubukire. Dore ko abantu bari kurwana no kugira ngo bazamuke bahatana mu myubakire, mu mafaranga, mu gutera imbere runaka ku isi, ariko ntabwo bashaka umuntu biruta, umuntu bitegeka, umugenga wabyo. Dore ni Yesu murahuye, dore ni Yesu aje ku buzima bwawe, dore ni Yesu aragusuhuje, dore ni Yesu aje mu buzima bwawe. Shingura urugi rw'umutima wawe. Yesu abiruta byose. Yari afite ikibazo gikomeye, ntiyambaraga. Kansobanura akantu kavuze kwambara. Ndi kuvugana nawe wenda uribaza ngo ese sinambaye igitenge, sinambaye ibubu, sinambaye ikoti, sinambaye inkweto. Niko kwibyo wambaye, ariko ijambo ry'Imana, Yesu kakureba, Yesu aje kukureba, aje kukureba nk'utambaye, arakubona nk'utambaye. Ngo abadayimoni bamuteraga bamubuzaga kwambara. Nta gakiza yagiraga nk'umwambaro. Agakiza n'umwambaro, Kristo n'umwambaro, gukiranirwa kw'Imana. Dayimoni yari yaramuteye imubuza kwambara, imubuza kwakira Yesu, imubuza kwakira agakiza, imubuza umwambaro. Ariko reka mbabaze mwebwe muteze amatwi kuri iyi televiziyo, mbese hari umuntu wakwishimira kubaho atambaye? N'abari hirya no hino batambaye. Yesu anyuze kuri iyi televiziyo kugira ngo ahure nabo. Yesu mugiye guhura, Yesu aje mu buzima bwawe kugira ngo akwambike. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Haleluya. Ambara umwambaro w'agakiza, ambara umwambaro wo kwera, ambara umwambaro wo gukiranuka. Yesu aje mu buzima bwawe, Yesu aje kuguha agaciro, Yesu aje kuguhuza n'abantu, Yesu aje kugukura mu murembe, Yesu arica dayimoni. Iyo
dayimoni yaguteraga, dayimoni yaramuteraga, ngo yamuteraga buri mwozo akamujyana mu mva akamuhambira, ingoyi zaguhambiriye, umurangi waguhambiriye, umupfumu waguhambiriye, umucuraguzi waguhambiriye, dayimoni yaguhambiriye, eliminati, mwuka eliminati waguhambiriye. None hari imbaraga z'Imana, hari Yesu ubaruta, hari Yesu uruta abapfumu uhuye nabo, hari Yesu uruta ibigirwamana. Anatata bini forstance, hari Yesu ya pika stale bone fastika zo ema ishanditswe. Ijambo ry'Imana rifite imbaraga zo guhindura ryinjiza mu buzima bwawe. Hari Yesu ubaruta, Imana ihabwe icyubahiro. Hari Yesu uruta imiryango. Haleluya. Ngo imiryango ngo yaranyanze, icyo ni ikibazo. Ngo waneraga inkunga ngo nkiga ngo zarahagaze, icyo ni ikibazo. Ngo nzabaho gute ngo uko nta bantu mfite, icyo ni ikibazo. Ngo nzambara gute ngo uko nta myambaro, icyo ni ikibazo. Dore ikintu wari ukeneye Yesu ubaruta, ukeneye imbaraga zibaruta, ukeneye ibiruta ibyo uzanyuramo n'ibyo wahuye nabyo n'ibyo uhagaze aha. Hari imbaraga z'Imana zimanukiye mu ijambo, hari imbaraga z'Imana zimanukiye kuri Pastor Mike, hari amavuta y'Imana aje kuri Pastor Mike kugira ngo agukize, hari akanwa k'Imana kaje kuri televiziyo kugira ngo yumvire ijambo ry'Imana, kugira ngo ukire. Akira imbaraga, akira Kristo, akira Yesu mu buzima bwawe. Ni wakira Yesu baruta, arakubohora ingoyi, aragukiza indwara, arakira kanseri, urakira indwara yawe iyo ari yose. Yesu arabiruta. Yesu arabiruta. Yesu nkuzaniye icyo nkundira Yesu, ntabwo atoranya. Icyo nkundira Yesu ntarobanura ku butoni. Niba uri umutunzi w'amafaranga, Yesu uranamukeneye, aruta amafaranga. Niba uri umucuruzi, Yesu uramukeneye, aruta ubucuruzi. Icyo waba uri cyo kose, Yesu uramukeneye, uramukeneye. Dayimoni yaguteye agutera igihe cyose ashakiye. Umurozi ugutera agutera igihe cyose ashakiye. Umva nawe, niki kigutera nijoro, niki kigutera ku manywa, niki kigutera uri mu modoka. Dore ko dayimoni ugutera ntabwo atinya ko waba uri no mu birori ahantu heza. Umva nawe, dore ko dayimoni ugutera ntabwo atinya ko waba uri umunyacyubahiro. Reka da. Dore ko dayimoni ugutera ntabwo ashobora gutinya ko waba uri perezida. Reka da. Dayimoni yaje aje kugutera. Buri muntu wese agira dayimoni imutera ku rwego ahagazemo. Dayimoni itera umuntu wese ku rwego ahagazemo. Buri muntu wese rero dayimoni iyo imuteye, iyo ari umunyamafaranga imutera ku rwego rw'amafaranga, yamuteza kwibona, yamuteza guhimbaza amafaranga yiwe. Ubwo yaba yamuteye yamukubise hasi, akabona ko amafaranga ariyo Mana. Ndagira ngo nkwibutse yuko amafaranga si Imana. No, hejuru y'amafaranga hari Yesu uyaruta. Haleluya. Ndavugana nawe. Idore dayimoni yateye abanyabwenge b'isi, bareba diguriza, bakareba amadiplome yabo ari hayi, bakareba revo bahagazeho, barangiza bakabona nta kindi cyabiruta. Ariko ndagira ngo nkubwire, diplome gitambuka hari ahantu igera ikagira akazi, ukabona ko ibintu biryoshye. Ariko hejuru ya diplome hari Yesu ubaruta. Iyo ufite diplome uyigira ibigirwamana, ukabona ko nta kintu cyaruta diplome yawe. Ndagira ngo utangarize, hari Yesu ubaruta. Hari Yesu uruta iyo diplome. Uramukeneye kumwinjiza mu buzima bwawe, uramukeneye kumwinjiza mu buzima bwawe. Ukeneye guhura nawe, ukeneye guhura nawe. Uyu mwanya ukeneye guhura na Yesu. Uyu mwanya ukeneye guhura na Yesu. Ukeneye
ahura na Yesu, haleluya, amanukiye muri Pastor Mike nkuko Yesu yamanutse, amanukira muri uriya mudugudu ngo yomotse. Ndagira ngo no mu Afrika yose ngere ni Burayi, jambo jimana Yesu ele dabe fastike zonema ntabwo yizingira mu Rwanda gusa, ntabwo ari Yesu w'agace, ntabwo ari Yesu w'ahantu runaka, ni Yesu ufasha Afrika, ni Yesu ufasha Burayi, ni Yesu ufasha muri Amerika, ni Yesu ufasha imigabane yose y'isi. Yesu ala best of all. Mwese abo ku migabane itandukanye mukeneye Yesu, mwese abimpuzera mukeneye Yesu. Ale defosi neba efa Yesu yomutse. Ndagira ngo yomakaza ku buzima bwawe. Yesu aje gusanga le post enfant waramuhunze, ariko Yesu azanye imbabazi. Yesu aje gusanga shingura urugi rw'umutima wawe, ngakimubona yakoze ikintu gikomeye, aca bugufi. Ndagira ngo uyu munsi ugire guca bugufi ku mutima wawe. Haleluya. Ndagira ngo uyu munsi leo today uce bugufi mu mutima wawe, uhure na Yesu. Yesu yice buri kintu cyose cyaguteraga. Yesu yice buri imbaraga yose yakurwanyaga. Yesu arwanya buri kintu cyose. Yesu arashaka kukwinjiza mu nzu, arashaka kukwambika. Hari ibintu bitatu yamukoreye. Yamubwiye ngo ndagukura mu ishyamba, mu marimbi aho warutuye. Reka mvuga aho warutuye. Warutuye ahantu habi, warutuye ahantu hatari heza, warutuye mu gahinda, warutuye mu mubabaro, warutuye mu burwayi, warutuye mu bukene, warutuye mu nzara, warutuye mu Yesu ala best of all agukuyeyo. Hari imbaraga z'Imana zigukuyeyo. Vayo mu mama, vayo wa mugabo we, vayo musore we, vayo aho ngaho utuye. Ni mwirimbi aho ngaho utuye, na abantu bakwirukaniye aho ngaho utuye, na abantu ntibakubona aho ngaho utuye, utuye wenyine aho ngaho utuye, nta bantu mubana aho ngaho utuye, hari ngo yizi kubaho aho ngaho utuye, ni kure ele bostifo y'umugisha wawe. Aho ngaho utuye ni kure Yesu, aho ngaho utuye ni kure Imana, aho ngaho utuye ni kure ne stika serebo ne fastas enedrom. Hari Yesu uje gusanga. Amenya neza ko Yesu azamusanga, yimenya ikibazo kiwe. Ndagira ngo none nawe wimenye, nurangiza kwimenya Yesu aje kugukiza. Yesu amanukiye kuri televiziyo kugira ngo akukize. Yesu arantumye ku buzima bwawe, ntabwo usigara uko wari umeze. Hari imbaraga zibohora, hari imbaraga zikiza. Haleluya. Yesu ngamugezeho ahita agwa hasi yubamye, aramubwira ngo duhuriye he Yesu Kristo, umwana w'intama w'Imana. Duhuriye kuri televiziyo, uhuriyeho na Yesu, ugiye kubona gitangaza. Nta kindi gitangaza kirenze icyo kwakira Yesu, icyo kubona Yesu. Yesu ubaruta lesa kotavo eba. Yesu ubitegeka, Yesu umuyobozi, Yesu umena, Yesu utsinda, Yesu unesha, Yesu ubuzima, Yesu ubugingo, Yesu byose, Yesu business, Yesu arimo byose wifuza. Arubarara ni ikimenyetso cyerekana guca bugufi. Ngacira bugufi imbere ya Yesu. Yesu avugana n'ikibazo cyari kiri mu buzima bwiwe. Si cyari kimwe, ntibyari bibiri, ngo byari byinshi. Dayimoni ayibwa ngo dayimoni muvemo. Dayimoni maje kumuvamo, dayimoni ya urayisi igutera igihe cyacu cyose. Imaje kumuvamo, Yesu aramwambika. Haleluya. Amumara imbeho, amumara agahinda. Kwambara ari kwiza, kwambara araberwa, kwambara araryoha, kwambara Yesu aje ku buzima bwawe nk'umwambaro wuzuye udashobora guhangarwa n'imbaraga z'abadayimoni n'abaroshi. Cyagatatu, Yesu aramubwira ngo genda ubabwire ko wahuye n'Imana yakubohoye.
kane amwinjiza mu nzu aho atagiraga. Ndagira nkubwire ko nonaha Yesu wamanukiye ku buzima bwawe, kukwinjiza aho utajyaga winjira, kukugeza aho wabona guhejwe, ubuzima wabonaga butari ubwawe Yesu abukwinjijemo. Aho ubona gutagera Yesu arahakugijije, aho ubonaga ibitakubereye Yesu arabikwambitse. Yesu aje mu buzima bwawe, aho waba uri hose n'icyo waba uri cyo cyose. Niwemera ugaca bugufi, niwemera ukakira Yesu mu buzima bwawe, ubaruta, ubitegeka, umuyobozi mu buzima bwawe, azayobora byose bitungane. Nta kindi warubuze. Wahuye na benshi, wabonye byinshi, wumvishe byinshi, ariko ntiwabonye ikibiruta. Niyo mpamvu uyu munsi kibabaye, niyo mpamvu uyu munsi kirira, niyo mpamvu uyu munsi ucyumva hari bigutera. Wari ukeneye Yesu ubaruta, ubitegeka, abiruta byose. Akira Yesu, akira Kristo umwami n'umukiza wawe, aho waba uri hose. Ndagira ngo usubiremo amagambo, naho waba warayavuze, naho waba warayatuye kuri televiziyo, naho waba warayatuye kuri radiyo, simpazi, ntabwo wigeze uha agaciro Yesu ngazi mu buzima bwawe aze abiruta. Ndagira ngo uyu munsi umuzane nk'uruta byose. Icyo wari ukeneye ni ikiruta amafaranga, ni ikiruta indege, ni ikiruta amato ufite mu nyanja, ni ikiruta byose ni Yesu. Ubwo Yesu abiruta, ibyo byose azabitegeka bikurekure. Hari imbaraga zije ku buzima bwawe kugira ngo byose bikurekure. Akubwira umwana w'Imana, akwambika umwambaro mwiza wo gukiranuka. Niba waciye bugufi mu mutima wawe, uvuge ngo mwami Yesu, uyu munsi wa none mwakiriye bundi bushya. Wewe wari waramwakiriye, wewe wari utaramwakira, uvuge ngo mwami Yesu, ndakwakiriye nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye. Ubiruta byose, uruta ibindwanya, uruta ibikomeye byose nicayemo n'ibyo nzahura nabyo. Nshinguye uruziga umutima wanjye, ngwino winjire. Nciye bugufi mu mutima wanjye, ndakwinjije Yesu. Ni wowe nari ngendeye, ni wowe nifuzaga, ni wowe byiringiro zanjye, ni wowe umpa amahoro. Nubwo nari mu nzu nziza, nta mahoro nari mfite. Nubwo nari mfite amafaranga, nta mahoro nari mfite. Yesu ubaruta, Yesu ubitegeka aje mu buzima bwawe. Nonaha aje gusanga, arakubohoye, arakubohoye. Akira gukira, akira kubohoka, akira gukira kanseri yawe, akira gukira abadayimoni bakurwanyaga ijoro ryose, akira gukira ibihombo. Wowe tuvugana, Tarabi staff esaigrayi de forstance warahombye, ne constance dayimoni iraguteye, nengo yasi wajyaga kurangura Dubai sabe de fo, urahomba, dayimoni aguteye. Wenda ni nyogosenge, nonaha agomba gupfa, nonaha akurekure. N'umurozi waguhombeje akurekure. Ya Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe. Icyo wahuye nacyo cyakuje umunezero, cyakuje amahoro, nona Yesu aragitegetse, kivuye ku buzima bwawe, aragitegetse, kirakurekuye. Amaboko yaragufite, arakurekuye. Dayimoni kugengaga irakurekuye. Hari imbaraga z'amaraso, hari ugutsinda, hari Yesu ubiruta byose. Imana ibahereza umugisha. Murakoze. Reka dusenge. Mana mu izina rya Yesu Kristo, haleluya. Talazana bone kostangesi, uri nyuma y'ijambo ryawe, uriherekeje kugira ngo rikore imirimo n'ibitangaza. Nonaha ndasense ikiganza cy'Imana, Yesu baruta, amanukire ku buzima bwabo. Nonaha
ubuzima bwabo buhinduke bushya. Urakoze Yesu, tubisenze hagati y'amazina atatu, Data wa twese n'Umwana n'Umwuka Wera. Amen. Shalom, shalom, shalom. Imana ibahereze umugisha. Amen.